raporo ndetse na rekomandasiyo iki kigo cyangwa iyi reforme yitwa Cunningham Levy yahaye leta y'u Rwanda bakaba bavuze yuko bagikomeza itohoza n'ubushakashatsi ku ruhare igihugu cy'Ubufaransa cyagize muri jenoside yakorewe abatutsi. Iyi nkurije ku munsi wa kabiri nyuma y'aho ejo twavugaga kuri ya deposition y'abaloya cyangwa abavoka bahagarariye James Kabarebe wanze kwitaba inkiko z'Abafaransa, byagombye kuba ejo nako uyu munsi kubera ko kuba ari ku masaha y'uburane umunsi tariki ya 14 tariki ya 14 na 15 Kabarebe yagombye kuba yitabye abacamanza b'Abafaransa mu gihugu cy'Ubufaransa kugira ngo abe iriya confrontation hagati y'umutangabuhamya mushyashya na James Kabarebe, akaba atitabye, bakaba barakoze deposition yabonetse tariki ya 11 tware tunaganiriye mu kiganiro cyacu cya nijoro. Uyu munsi rero uko mwabibonye hirya no hino mu binyamakuru bitandukanye, inkuru ivugwa ni iyi raporo na rekomandasiyo, ni raporo cyangwa raporo ndetse n'inama kuri guverinoma y'u Rwanda ku ruhare rw'abayobozi b'igihugu cy'Ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi. Iyi raporo rero ikaba yakozwe n'iki kigo gikomeye hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abenshi mwanaguguringa mukareba ibyo gikora aho kiri na domene byo kirimo. Ni reform ikomeye hano muri Amerika, ikaba Cunningham Levy, ikaba ikora ibintu bitandukanye, harimo ubushakashatsi butandukanye burebana n'iby'imanza, hakazamo ibirebana na za cyber law cyangwa cyber crime, hakazamo international law, hazamo bya healthcare, harimo ibintu byinshi cyane. Ni ikigo rero gikomeye hano muri Leta Zunze za Amerika. Paul Kagame abona ko agiye kwifasha kugira ngo ahangane n'igihugu cy'Ubufaransa. Iyi ngingo Didas Gasana nabonye wayisomye birambuye mu magambo, wacishemo amagambo kugira ngo irebe uko iteye. Hari n'abandi bantu twagiye tuganira bakamubwira ko bayibonye. Nizera yuko iyi ni intangiriro, tuzakomeza kubiganiro birambuye kuko ifite amapaje arenga 53. Ntabwo twabona umwanya wo kujya ku rupapuro ku rundi kugira ngo tuvuge ibyasohotse muri iyi raporo. Icy'ingenzi kirimo nuko ari raporo isa nkaho yubakiye ku mateka y'Abanyarwanda. Ni raporo itangira ku mateka y'Abanyarwanda mu myaka 60, conflit ethnique, violence twaciyemo, ikazamuka kugera muri 94. Ariko noneho ikabisasira ikavuga iti leta ya Habyarimana yagiranye ubufatanye n'Abafaransa, cyane cyane Repubulika ya kabiri. Kuba rero conflit ethnique cyangwa hari ibibazo twagiye ducamo nk'Abanyarwanda twemera nk'Abanyarwanda guturuka muri revolution cyangwa na mbere aho gatoya, aba ba expert bo b'abanyamategeko bo basanga ari intangiriro ya jenoside y'abatutsi yabaye 94. Basanga ariho bituruka kuko iyo byitegereza abenshi twabiganire cyangwa babisomye ukareba content y'iyi raporo uburyo bayipresence bayitanze, usanga nta kintu kirimo gishya batubwiye, ahubwo bagiye bareba amateka y'Abanyarwanda uko uruhererekane rwayo imeze, bakagenda no bayashyira bayandika ku giti cyabo, none bakavuga bati dore uko tubibona uruhare rwa mbere rw'Abafaransa twaruvumbuye bitewe na relation diplomatique igihugu cy'Ubufaransa cyagiranye na leta ya Habyarimana, dore inkomoko ya jenoside yakorewe abatutsi aho ituruka. Ndagira ngo mpere kuri bwana Justin Bahunga wabaye mu diplomate wa leta y'u Rwanda muri ambasade mu gihugu cya Uganda, ukaba ari n'umudiplomate ku rwego rwo hejuru kuko iyo tuvuga diplomasi ntabwo bireba igihugu ku by'umwihariko. Nawe ndifuza ko ari cyo wambwira. Sinzi niba iyi raporo wayibonye, ariko ireba summary yayo ukareba ibice bigize, bagaragaza amateka y'u Rwanda kuva muri 1932 kugera 1994, bakagaragaza mu gihe cya jenoside uruhare rw'Abafaransa kuri guverinoma interime cyangwa y'inzibacyuho. Nanone bakongera bakagaragaza uruhare rwa mission turquoise cyangwa operation turquoise mu Rwanda, bakanavuga noneho kuri liberation FPR, bagatanga na rekomandasiyo zabo. Bwana Justin Bahunga, raporo nk'izi Abanyarwanda kenshi turavuga tutari ku bundi, raporo Mucyo, raporo Mutsinzi n'izindi, raporo Brugeri zitaduha ukuri. Turiyumva ko iyi raporo yandikiwe muri Washington DC muri Cunningham Levy ari igiye kuduha umucyo ku mahano ya jenoside yakorewe abatutsi n'imbarutso ya jenoside ndetse n'indege ya 94. Bwana Justin Bahunga, ijambo ryanyu. Urakoze cyane Serge. Nagira ngo twumve yuko iyi raporo ni business nk'izindi,
naho zimbabwira yuko hari za farms za public relations zishinzwe gusiga irangi ryiza za guverinoma. Nakubwira hari nk'abiri ari n'ahangaha harimo yitwa Rest Point, bajyaga bayishyuraga $50 by'amadolari ku kwezi, imara imyaka 2. Hari indi nanone yari birimo abantu bahoze ari yabafashaga Blair mu byerekeye communication, nabo byari muri Financial Times ya reference naze guha, bavuga ko babahaye miliyoni y'amapaundi kugira ngo basige akarangi iriya leta nyuma y'aho iriya raporo mapping report isohokeye. Iyi nayo rero ntwabwirebera kugira ngo kuri kumenyekane, ni nk'uko ugiye kwavoka nyine yishakira amafaranga aravuga ati nkorera dosiye akayigukorera. Ntegereza ko ushobora no gukora wenda nzi neza ko wakora irutiriye. Meshya bishakira nuko ni bya bindi twavugaga tuvuga turi urukiko rwa Afurika kuba rwakoze dosiye nk'iriya ntabwo ushobora kwisuzugura. Nabo rero kujya gushaka iyo ikomeye cyane yo muri Amerika no kugira ngo kizavamo abantu bose bazajya bakira bavuga bati vura abafaransa ibyo bakoze. Kana Justin Bahunga ntabwo tukumva, ariko mu gihe tutarakubona ubanza umurongo wa telefone uvuyeho. Didas Gasara turi kumwe. Ikibazo nibaza wacyumvise, iyi raporo wayisomye wayicishemo amaso, nagushimire ko ari nawe wa mbere wayimpaye kuko bitewe na declaration y'amasaha nabyutse mbona wayinyoherereje. Niki wabonyemo bwana Didas wasangiza abanyarwanda? Asante sana bwana Serge. Mu by'ukuri difference nuko iyi report yakozwe na law firm, donc ni firm na company y'abanyamategeko. Ibi ntabwo ari bya komisiyo y'umutsinzi. Komisiyo y'umutsinzi wavuga uti byari politike yashyizweho na leta, disitemu kavuga uti noneho uti ni abanyamategeko babikoze. Ariko beyond that nta gishyashya kirimo, kuko ibintu bavuga ni nk'ibyo n'ubundi raporo y'umutsinzi yavuze. niba mwibuka neza raporo y'umutsinzi niyo mwarayisomye, ibyari birimo n'ibirimo ahangaha. Ibi nabonyemo ahangaha bivuga ngo Ubufaransa ngo bwafashije ngo hagati mu 1993 ngo bwafashije leta ya Habyarimana babaye ibikoresho by'igisirikare. Hanyuma ngo Abafaransa bwadefaninze Abatutsi comme a threat, like nk'ikibazo, nk'umwanzi, si umwanzi ko mutera ariko nk'umwanzi politike. Ikindi bakavuga ko ngo Ubufaransa bwari buzi ko leta ya Habyarimana kuva muri za 1990 kugeza mu 1994 ngo bari bazi ko leta ya Habyarimana irimo gutegura ubwicanyi bw'Abatutsi kandi ngo bakomeza kubaha intwaro. Hanyuma ikindi bavuga nuko ngo Ubufaransa bwafashije leta ya Habyarimana mu gutraininga abasirikare n'abapolisi babo na gendarmerie yabo, kimwe no kubaha ibikoresho bya gisivile. Hanyuma no muri jenoside rero ubwayo bavuga ko ngo ko Abafaransa bafashije leta ya Habyarimana cyangwa se abayisimbiriye leta y'abatabazi mu kubafasha gukora jenoside yakorewe Abatutsi, babafasha mu kubarinda, mu kubaha intwaro, no kugira ngo barwanye embargo Nations Unies yari yafatiye, embargo y'imbunda Nations Unies yari yafatiye leta y'abatabazi. Mu by'ukuri icyumuheranza ni uko bavuga ko bavuga ko muri operasiyo turukwazi nanone bavuga ko
ngo leta y'ubufaransa ibinyujije muri rédaction humanitaire, ibinyujije muri gahunda zo kugira ngo irengere ikiremwamuntu muri procès turquoise, ngo yafashije nyine leta y'abatabazi contre FPR, kandi mu by'ukuri bize neza ko jenoside, ko leta y'abatabazi irimo gukora jenoside, hanyuma ikaza no gufasha nyine abo bantu bari muri leta y'abatabazi kwambuka kujya muri Congo no kuza bahungiro muri ntuza mu Bufaransa. Ariko nanone icyangombwa tugomba kumenya ni uko iyi raporo ntabwo nta legal value legale y'i raporo ntayo, iyi report nta legal value ifite, kuko nabo ubwabyo barabivugira, baravuga bati twebwe ntabwo tuvuga ko ntabwo twizuca urubanza, ntabwo twiye tuvuga ko twiye dutanga konkluziyo zifatika mu rwego rw'amategeko, ahubwo baravuga ko babwiye ibintu biri on public record, bisanzwe bizwi, biri on public record. So nta muri rwego rw'amategeko iyi report nta nuza nta legal value ifite, ariko noneho bakaba bavuga ko barasaba ko habaho iperereza ryimbitse, ku ruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yabaye mu Rwanda. Icyo mbibonamo rero uramutse rero urabibona icyo mbibonamo ni uko tuba turebe timing y'iyi ripoti ni iyi timing y'iripoti ije mu gihe tuzi ko hari kesi mu Bufaransa irebana n'iyicwa rya Habyarimana, ya perezida Habyarimana Juvenal. Murabizi mukagire bivuze ko General James Kabarebe yamaze ku Bufaransa, ariko akaba yarabyanze. Ngero ndabibona ko ni ya mitego mitinita nyirayo, niba mutego uvuga ngo mu gihe Ubufaransa bukomeje gushaka kujya ku kino kibazo cya Habyarimana, bagahamagaza n'abayobozi b'u Rwanda, muzi ibintu byabaye, muzi intambara zabaye kuri za Twitter no muri media ya hagati ya mushiki wabo atuka Abafaransa n'iki byose, abayobozi bari batuka Abafaransa. So noneho bavuga bati akaba yanze kwitaba, nako dushaka ikintu dukubita aho ngaho, noneho bibe noro bibe 00 bibe miswi. Iyi ni famu ndi umunyamategeko, wowe Serge uje ukandeba ukamenya ikibazo runaka, niyo naba nzi ko wowe urigirite ngomba kuburanira, niyo naba nzi ko wakoze icyaha nshaka ibigushinjura, urumva ni ukuzavuga uti twese nyemeze gutya, kugira dosiye dosiye uzayibona gutya na gutya na gutya na gutya. Ibi nawe nibyo bakoze, ibi rero nibyo ino ndafamu nayo yakoze. Nta cyo kirimo rero, ukuri kuzamenyekana ari uko abantu bagiye muri butabera, hakaba kuba examination, abacamanza bagafata imyanzuro ivuye mu byavuzwe n'abantu baburana. Ariko ibi ngibi niyo mikino ya politiki, byose ni politiki, ni kwa quantity for that. Umuntu akoze iki mugora muhangana, n'imikino ya politiki niko nakubwira muri makeya. Urakoze cyane Didasi. Iyi nayo yasohotse tariki ya 11, urabona ko yasohokeye kimwe n'iriya deposition y'abavoka ba James Kabarebe, usibye kwiba ishyize ku karubanda uyu munsi mu gihe Kagame yatahaga iriya ngoro y'amateka y'urugamba rwa FPR Inkotanyi igihe yatangiye itegeko ryo guhagarika jenoside. Uyu munsi akaba ari batashyire iriya ngoro ku Kimihurura muri CND. Iyi nayo ikaba ari imwe muri dokima cyangwa raporo tuza tugaragaza ko izishimangira iriya rubanza ruri mu Bufaransa rw'umutangabuhamya leta y'u Rwanda irimo kwamagana cyane cyane James Kabarebe bavuga ati sinajya kwitaba kuko yabeshye ubutabera bw'Abafaransa, cyane cyane ku mwirondoro we, ku mazina, icyamuvanye mu Rwanda, urupapuro rw'inzira yagendeyeho n'ibindi, kuko ubona ko ari byo bashyira imbere, bavuga ko batajya kuhangana n'uwo muntu kandi yarabeshye mu myirondoro ye, mu buzima bwe, icyamuvanye mu Rwanda nicyo yaragiye gukora. Bwana Justin Bahunga, umurongo wa telefone wagutengushye ukidusobanura nawe uti ibi nta gitangaza kirimo, na agence cyangwa ni za institution cyangwa ni za reform ziba zigomba gusiga uburashi
ibihugu nk'ibi ngibi cyangwa abategetsi nk'aba ngaba bitagombye kuyobya abanyarwanda. Justin Bahunga, niba munyumva mukaba mwakomeza intervention yanyu, wakomeza intervention yawe mbere yuko tugaruka ku murongo wa telefone duha ijambo abaduteza amatwi nabo batwunganira uburyo bakiriye iyi raporo ya Cunningham Levy hano muri Amerika. Mu Rwanda ubona ko ari igitangaza ko muri Amerika hasohokeye raporo ishinja abafaransa uruhare bagize muri jenoside. Urakoze cyane. Iki nagira ngo mvuge nuko mugomba iriya leta ya Kagame ikintu icuruza nuko ariyo yahagaritse jenoside. Igomba no gushakisha ukuntu icyo kintu gigomba kuvaho. Ikintu cyose cyavuga ko bitabaye byo cyakwerekana uruhare rwabo rwa FPR muri ibyabaye mu Rwanda. Histoire y'u Rwanda yahinduka. Byavuzwe na Carla Del Ponte, Louise Arbour yarabivuze nabyo. Iki ni ikintu gikomeye cyane kuri leta y'u Rwanda. Iriya raporo y'u Rwanda rero nako iriya raporo y'abafaransa iramutse yerekanye ko FPR ayo yarashe indege, kuko imanza zose ari zivuga zose yuko ko yari element de cranche ko ari yabaye imbarutso, byamera nk'uko umupira agakanyuramo umwuka wose ukavamo. Niko byagenda. Icyari mu ubu ngubu rero no kugira ngo akange abafaransa batera ubwoba ko byarakoze kugeza ubu ngubu, kugira ngo abakange noneho babireke. Agomba kuba yaragerageje, uzi ko yabonanye na Sarkozy, agomba kuba yashaka kugira ngo avuge ati ubwo reka twumvikane. Sarkozy uriya mucya Macron, uzi ko Sarkozy we yasaga nk'aho ashaka kugira ngo bumvikane hakiri Kushner. Ibyo birapfa. Hollande agiyeho rero biranga, uyu nawe uriho aragerageza byaranze. Ahubwo ati rero mwebwe niba mudahagaritse iyo nkete nangiye gusohora iki ngiki. Ni chantage nta kindi. Naho ubundi nk'ibyo twavuga byo kwishyira hejuru ko abakora nk'ibyihebe, abafaransa nabo sinjya mbyumva, kuko bazi neza yuko uriya ruhare FPR yagize. Kuko uramutse wabajije, hari raporo ya Nations Unies yashyizeho uriya rukiko rwa Arusha, mu byo yasabaga yuko haba enquête internationale ku muntu wahanuye indege. Hari raporo yakozwe yarekomande par hari bikitwa OUA ya Afurika, isaba nayo ko haba enquête internationale kuri araswa y'indege. Uzi kandi ko uretse indege yaguyemo abachef d'etat babiri bari ku butegetsi, abo bati uzi ko habayeho wahoze ari premier ministre wo muri Liban witwaga Hariri, baramwishe kandi yaravuye ku butegetsi. Nations Unies zishyiraho urukiko rwihari yo gushakisha icyabiteye. Kavuga ati abandi ubwo bavuga bati abari abantu bahana indege na ntuza n'intagondwa z'abahutu. None se ko nta mbaraga bafite ubu ngubu zabuza urukiko kuba kukirutabaho? Hari ibintu bari mu guhisha rero. Ariko ari no mpamvu rero bari bari mu gukora no gushakisha kugira ngo ari yatera kabiri, avuga ati nibaramuka bashobora kugira batya bakaba bareba ukuntu twumvikana baramutse babonye raporo yasohotse. Nk'uko yavugaga Gasana, kuri bo ntabwo ari uko ari bazatsinda, no kugira ngo batinze iminsi kandi babe bagiye kuri law firm ikomeye cyane. Umuntu wese avuga ati niba basohoye ikintu kigomba kuba aricyo. Ni ugukina iyo bita mind game barimo. Naho ubundi ya raporo yo ikizavamo ntaho hazavamo ikintu kinini ibyo twabonye, ahubwo plutôt twagomba kuvuga natwe muri iyo nzu tukavuga tuti kuki noneho ibyo byose byateye akaga mu Rwanda, kuki iyo raporo itaba kugira ngo urwo ruhare rwa FPR ntabwo ni Kagame, kuko bari bose bavuga yuko ari watanze za ordre. Hanavuga bati twebwe twaramubujije kandi arabikora. Ibyo rero nicyo atinya, naho ibindi byose n'ubu namatakira ngo azabashaka nabo bahamagara abantu. Icyo gihe kibe kirenga abaryaho kabiri, hazabyo undi mu perezida avuga ati reka tubyihorere kubera za intérêt zacu muri kariya gace. N'ibyo ngibyo naho ubundi nta gaciro tugomba kubiha, tugomba kwikomereza tukamenya ko ari amatakira ngo kandi ko abafaransa bazi ubwenge. Ubundi sinzi ko bari abantu ukuntu biyahura bashatse kumujyana babishobora.
ejo bundi bajyana muri za Iraq, bajyana muri za Syria, bajyana muri za Libya, nta buzi bari abantu uko bakora. Ashobora kubona akabona bigwemo nk'uko akora nk'ikihebe, akaba ari umutego yishyiramo akazanawugwamo. Reka ntuzatwifuze ko ariko bizagenda. Urakoze. Ariko Bwana Bahunga, nkuko nakubwiye, ni uri umunyapolitike, uri umudiplomate, uzi neza ubuzima bw'igihugu. Nk'iyo ugiye kuri summary cyangwa executive summary ku rupapuro rwa karindwi, niho batangira bavuga ati from 1992 to 1994, bavuga ko abayobozi b'Ubufaransa basapotinze guverinoma y'u Rwanda batitaye ku ngaruka bigira ku Batutsi from 1992 to 1994. Bivuze iki? Uri umunyapolitiki, uri umudiplomate, nk'iryo jambo cyangwa nk'iyo chapitre ivuze iki, Bwana Bahunga? Iyo wari ubizi, icyo nakubwira ni uko baramutse babirebye neza, Abafaransa bafashaga u Rwanda n'ibikorwa bafitanye amasezerano militaire. Ariko biriya byo hari abantu bavuga bati kuki Habyarimana yemeye amashyaka menshi kandi hari intambara. Ndakumenyesha ko Abafaransa nibo babwiraga Habyarimana bati twebwe niba utemeye demokratization, niba utemeye amasezerano bagiye muri negociation tuzabihagarika. Mu magambo make, Abafaransa nibo bakoraga presiyo kuri Habyarimana kugira ngo za concession, ku buryo ndatabiba nuko ku buryo nibyo numvise nuko naziriya mbunda batanze niyo batangaga urusa kugira ngo bazirase, kuko bashaka kuzikoresha barashe na murindi bakayisenya. Ibi nibyo numvise, simfite ubuhamya ariko nabyumvise yuko, kandi abantu bagomba kuba babizi yuko n'izo mbunda babahaga bazikoreshaga igihe bahaye uruhusa. Aho ngaho rero iyo bavuga Abafaransa, ahubwo niba bari bazi yuko n'abandi bashobora kuba bati ahubwo Abafaransa niba bagushe Habyarimana, kuko bari bamubwiraga ko agomba kwemera amashyaka menshi, ahubwo akihutisha demokarasi, akihutisha iriya by'imishyikirano kugira ngo bashobore gukomeza kumufasha. Ibyo ni byo abantu bibagirwa. Ikindi kandi ni uko abantu batajya bamenya bariya abantu ukuntu batajya batekereza ngo ntuza ko ku itariki ya kuva intambara igitangira bashatse kugira ngo bahagarike intambara kugira ngo bohereze une force internationale. Aho ngaho raporo zirahari yuko hari delegation ya FPR yabonanye na ambassadeur Edward Unuza Kre w'umwongereza Kampala. Icyo gihe bari babohereje message ivuye mu Bwongereza muri affaires étrangères, bavuga yuko barimo kuganira muri Nations Unies kugiye kureba niba bakohereza abantu kuza guhagarika ubwicanyi force internationale. Iyo delegation ngo yabwiye ambassadeur yuko atari ngombwa ko bazabyikorera. Mu cyumweru cya mbere intambara igitangira abantu bagitangira gupfa. Ikindi nuko kandi mwabibonye ibintu ntazo birahari, biragaragara iyo po nayiguha nanone ya abantu babyanditse ko ariko byagenze ko muri Nations Unies delegation FPR ku itariki ya 30 kwicira bamaze ibyumweru bitatu gusa ivuga ko badashaka intambara kuza mu Rwanda. Hari za citation nyinshi y'amateka byina hangaha babaza shefu w'inkotanyi ariwe Kagame bashaka kohereza. Nyemerera wenda tubyumvikanishe ko turabifite hangaha kugira ngo bijye on record. The patriotic front or the troops of the interim government. What we want to go where the people in danger are and try to rescue them. That's all. Our position is that we don't believe French allegations that their motives are purely moral, intended to protect people. We believe that the intervention is intended to protect the authors of genocide in Rwanda. We will oppose it by all means at our disposal and in any manner suitable to us. We believe justice and time are on our side. The return of the French is an indication that the United Nations has withdrawn its signature from the Arusha Agreement and therefore has thrown the Arusha Agreement to the dustbin. That's what it means for we can never implement the Arusha Peace Agreement in the presence of foreign troops. We have, and we repeat, we are prepared to accept the implementation of Resolution 918 and 925
and any other forces outside those two resolutions are totally unacceptable. And it will be a declaration of war on us, and we shall resist in all manner possible. Thank you very much. urakoze cyane bahunga nagira ngo ibyo rugiye kuvuga bijyawunde rekodi Dusayidi na Gahima muri UN ikoreye matariki bopozinga icyo gitekerezo cya intervention nyuma y'ubwo abafaransa babikoze ariko urabona ingaruka birimo kugira ku bafaransa kandi baragerageje kuza gutabara mwakomeza igitekerezo mwari mufite urakoze cyane nagira ngo ibyo nagira ngo mbire nuko abafaransa ibyo bakoze biriya nibo bakoraga presiyo kuri Habyarimana kagomba kwemera kujya muri negotiation kagomba kwemera demokarasi ariyo condition kugira ngo bazamufashe aho ngaho rero iyo bavuga ko abafaransa aribo bateze jenoside n'uruhare rwabo aho ngaho sinasobanura abafaransa ariko nyine navuga ibyo nzi nabonye nuko byabyifashe ikindi nk'uko byerekeye ibihugu byose bifite abantu bafashanya nabonye ejo bundi nk'abafaransa barimo kwigisha abasirikare ba Uganda mu kurwanira mu misozi nta gihugu na kimwe kidafite ako n'ikindi gihugu kandi igihe ko bizerekana ko bagomba gufashanya ntabwo rero kuba bari bafitanye iyo ntuze iyo za accord de coopération ari ikibazo ahubwo icyo batinya ni uko baza nk'uko babyumvise kuki niba byanabaye bityo banze yuko abantu baza kugira ngo bahagarike ubwicanyi ikindi itangaje ni uko bari narusha bari mu kuvuga abantu bagomba kuza mu Rwanda kuza kugira ngo kugira ngo amasezerano ajye mu bikorwa FPR niyo yavuze ko bagomba kuzana abantu bake cyane bashaka 5,000 bavuga ko bashaka 2,500 nibyo byaje ukibaza uti kuje batashakaga abantu benshi kugira ngo bazaze nuko bateguraga yuko ko badashaka abantu bazababuza kugira ngo bakore ibyo bakora ngewe ndarigeze kujya mu rubanza rumwe rwa Arusha babaza umuntu wari urinze witwa Kapitani Romero yari arinze eto yo ku Kicukiro ari hahungiyemo abantu harimo na minisitiri uriya Nkurinzira babaha ordre ngo bagende saa 5 bahavuye abahera ko binjiramo bica abantu barimo na minisitiri Nkurinzira baramubajije bati ese kuki mwashobora kugira ngo mwahagaritse intera hamwe aravuze ati twerashubije ati twebwe dufite ubushobozi iyo batwemera kugira ngo duhindure babitantuza guhinde manda yacu kuba twabahagarika tukababuza barabwira ngo buragenda abo ngabo bangaga ko abavuga ko bahava abaje ko intervention iza ni bande ni FPR n'abantu bari bafatanije nayo barazwi aba nibo banze nanone muri Conseil Securite nabyo biranditse abarwanije yuko abantu baza mu Rwanda ibi rero ntuzane ibive ku giti kijye ku muntu nuko ibyo bari mu gushaka turabizi no kugira ngo by'uburari urwo rubanza rwo kuzabaho ibyo nibyo navuga donc ko urakoze cyane bahunga mu magambo make mvuga nuko biriya byose bari mu gukora n'amatakirangoyi yavuga abafaransa barumbaje ibyerekeye intuza ntabwo bakoranye izakora bakoranye nuko abafaransa ubyo numvaga bavuga bati twebwe kugira ngo izanugacyo zibeho ilifo ko haba force ikora ntuza ituma haba equilibre de force noneho kugira ngo habe negotiation niko byagenze kandi ahubwo uwanze kugira ngo amasezerano ajye mu bikorwa ntibagomba kuba icyatumye atabikora kandi barabivuze urakoze cyane aho ngaho wenda mu kiganiro cy'inyongera unyihangane ko guca mu ijambo mu kiganiro cy'inyongera ibyo uvuga ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana araza kubidusobanurira ku mugereka w'ikiganiro muri interview twagiranye kare ndagira ngo duhe abagenzi bacu batwumva ku murongo wa telefone batwunganire kuko hari uwo twaganiriye kare mu bantu bahoze bari muri CND kuri iriya tariki mubaza reaction ye yagize kuri iriya nzu ndangamurage y'amateka ya jenoside Kagame avuga ati natanze itegeko tariki ya 7 yo guhagarika jenoside arambwira ati bwana Ndayizeye atwakubwira ko ku itariki ya 7 ubwo twabonaga amakuru ko abantu barimo kwicwa ati Kayonga yagiye ku cyombo ati ibi ni ibintu bizwi n'abasirikare muri CND
ati Kayonga yagiye kucyombamagara Kagame amubwira ati nta justification n'imwe dufite yo gusohoka kano kanya, ati tugomba kugira umubare w'abantu bapfa bahagije ku buryo twabona impamvu dusohoka muri CND tugasohoka ku ngufu kuko UN itari kutwemerera. Ubu ni ubuhamya bw'abantu bari muri CND. Ambwira ati natangaye ibintu nabonye hariya, avuga iriya woda yatanze ku itariki ya 7 kandi Kayonga yaramuhamagaye. Tito Rutaremara wazabisobanura ati hano twari turi inzu, ati mu muco nyarwanda ati CND yari nk'inzu aho inyamaswa ihungira, ati burya nta muntu ukurikira inyamaswa yahungiye mu rugo. Mubaje nti bira bintu wabyumvise ute? Ati igitangaje nuko Kayonga yabwiye Kagame ati abantu bo barapfa hanze twasohoka. Kagame ati no ati ntabwo turabona umubare uhagije, ntiturabona impamvu ituma dusohoka UN itatwemereye. Urumva rero ko gahunda ya Kagame yari uko abantu bapfa nawe akabona urwaho gufata ubutegetsi nk'uko bamwe mu bantu bo twaganira muri CND yabimbwiye. Reka twakire bagenzi bacu batwunganire baduteze amatwi nabo batubwire icyo batekereza kuri iyi ngingo. Ndahera kuri bwana mfite Honorable Kabera Byiringiro Feliciani n'undi muntu ntazi wenda ndamumenya mu kanya. Reka mere kuri Honorable Enoke Kabera, iyi ngingo y'iyi raporo turimo kuvugaho ushaka kuba bayibonye cyangwa bayisomye, igaragaza uruhare rw'abafaransa kuva mu myaka 60. Iyi reforme ya Kaningamu Levy igaragaza amateka y'abanyarwanda, ariko byose bikaza nyine muri ya mateka tuvuga bikitirirwa ko hari umugambi wo kwica abatutsi. Ubyumva ute Honorable Kabera? Serge Wirwe uriho neza? nayikurikiye ariko nasanze nta gishya kirimo nk'uko bambanjirije bamaze kubivuga. Ukuvuga amateka burya bamwe ibyiza n'ibibi ntugire ibyo uhindura. Nk'uko bahungera bivuze, abafaransa bafite uruhare bagize mu byo mu Rwanda mu mubano coopération militaire, ariko bafite n'ibyo bakoze kugira ngo ibishyikirane ibeho. No kuvuga ngo hari ibyiza n'ibibi, nk'uko colonisation nayo ifite ibyiza n'ibibi. Ntiwavuga ko yazanye imyenda izana no gusoma, ariko izana n'ibindi bibi. Nujya kure ibyo bariho usibye gupfusha amafaranga ubusa, nujya kure na Musenyeri Classe ngira ngo hari yari umufaransa nujya mu mateka. So hagiye rero harimo ibyiza ibibi. Reka yenda icyo batavuze niba ari ugutanga intwaro. Ejibute mwese ntimubizi ko yakoranaga na leta ya Habyarimana ariho havaga intwaro. Ubu ngubu se intwaro z'u Rwanda zivaye, bagezeho rwose bakorana umubano, ni nabo yubatse iriya Minadefu. Ibyo rero bigiyemo habamo ibyiza ibibi le pouvoir. Icyo u Rwanda nashimye ni uko rudahakana ko rwahanuye indege, ruraturuna rukajyana kujijisha ngo abafaransa abafaransa bafite uruhare rwabo, nk'uko rwiza n'urubi n'ababirigi n'abanyamerika, ariko cyane cyane ubwacu abanyarwanda. So ntekereza rero ko they are buying time, barimo baragura igihe no kujijisha no gupfusha amafaranga ubusa. Nta kintu nabivugaho. Murakoze. None Honorable, kuba bisohotse mu gihe cyo ko Kabarebe yagombye kwitaba abacamanza b'Abafaransa, aho kugira ngo ajye kwitaba we bagasohora iyi raporo nabo bakiza Abafaransa, bivuze iki muri analyse politique Honorable Kabera? Ni ukwerekana ko nyine Abafaransa bafitanye ikibazo, ariko bakaba barimo bihemukira mu kuzana ibyo Abafaransa. Ntabwo bivanaho icyaha mu gushaka gucecekesha Abafaransa. Ibyo ni ibisanzwe. Abanyafurika tuvuga ko Abafaransa n'abandi bose bakoronije hari ibibi bazanye, kwaba ari ukwisubiramo n'ibyo nari bimaze kuvuga. N'ubundi Kabarebe arishinja, iyo wanga kwitaba ni ukuvuga ngo haba ari icyo wishinja. Icya kabiri, ntabwo yaderesa ikibazo, ntiyanavuga ati nibura nimunyoherereza ibibazo mbisubize, ahunga ikibazo, atari kubampura ibi n'ibi. Ntekereza rero ko no gushaka gukiripabiliza Ubufaransa,
bo bakigira beza kuko nk'iyo bavuze ngo abafaransa bakoze ibintu bibi badashyigikiye abatutsi ubwo baba bavuze yuko leta y'u rwanda ari intutsi aho bajya hose baratsindwa kandi ntekereza ko nongera nsubira mu byo twavuze kare mbisubiremo ni uko abanyamahanga benshi bakomeye bashyigikiye perezida kagame n'inkotanyi nyuma ya jenoside bavuga ati tugire ibyo twirengagiza turebe ko hari icyo twaramira namwe ryabaye hataba represaye turabafasha ariko mu bijyane mu nzira nziza ubutegetsi rero bumara 15-30 kuko abandi bakoze ibyaha n'abandi babikekaho tuzaba dushaje noneho bumvikana ko izaba modeli babaha n'amafaranga none ubu nibo bari kwicukurira urwobo none siriya gete y'abafaransa ntiyari yahagaze izutse ryari none se ibi bya torture bizutse ryari none se gushwana na Museveni bizutse ryari ni utuntu turimo tuza byerekana yuko u Rwanda ahubwo baruvanyeho amaboko ariko rurimo rurarira nk'awa mwana murizi ariko isega amaherezo ijya kurya burero abafaransa ahubwo bagiye kubarya murakoze urakoze cyane honorable Kabera Bwana Zefani Byiringiro iyi raporo sinzi reba wagize amara kuyisoma cyangwa uzanayisoma nyuma ariko wakumva imirongo migari twavuzeho na amateka y'abanyarwanda bagarutsemo twasanze nta kintu gishya batwunguye nk'abanyarwanda kuri iyi raporo cyangwa ubucukumuzi baba barakoze bashinja uruhare rw'abafaransa wowe ubitekerezaho iki Bwana Byiringiro urakoze Serge ndakeka ko atari na ngombwa kuba nasomye iyi raporo kubera ko ibyo numvise kuba bisomye bibagije kugira ngo mvugire icyo mbitekerezaho cyane cyane nshingiye ku byo honorable Kabera avuze ati ntibahakana ko bahanuye indege mfatiraho mu by'ukuri ikibazo kiri mu Bufaransa uyu munsi ntabwo ari jenoside bariya abacamanza b'abafaransa ntibareba abakoze jenoside cyangwa bagize gute barareba barakurikirana ibirego by'abafaransa abapfushije bari mu ndege ni ukuvuga ngo barimo barareba barashaka uwahanuye cyangwa uwagize uruhare mu guhanura iriya ndege kuko yishe abafaransa bariya abantu barimo bazana jenoside niyo ahubwo barimo bakonfirima yuko iyo ndege guhanura indege biri muri jenoside ariko abafaransa ubu ngubu bafite ikibazo baregewe n'abafaransa bapfushije abantu babo icya kabiri nigeze gusoma komantere ya Dr. Kabanda aho uvuga yuko iriya famu ari iya Clinton yakoresheje mu gihe cy'irangiza rya manda ye muri impeachment n'ibindi niyo famu ya Clinton akoresha niyo Kagame arimo akoresha kandi mwibuka igitabo cya Jean Pierre Mugabe ibyo yanditse kuri jenoside yo mu Rwanda harimo Kagame na Clinton mu by'ukuri iriya reform ibyo yakora byose irimo yabishaka kudeduana Kagame na Clinton muri ibyo bintu byabaye muri ntuza icya gatatu ikaba ishaka kwerekana gupuruva yuko abafaransa badafite autorite morale kuri biriya bintuza kuko ibifitemo uruhare ariko barimo barabeshya kuko abafaransa barimo bafite ikibazo ku bafaransa babo bapfuye mu ndege yagiriwe mu Rwanda kandi abayigize nibo bashaka kumenyekana rezoma ko i Kigali cyangwa nk'uko honorable yabivuze batabihakana hanyuma rero yewe sinzi ibyo barimo bashaka nyamara kandi bawe mugani bihenuye barangije kandi ntacyo mbona bari abantu bazazana
sinibaza n'impamvu bajya gushaka abantu muri Amerika kandi abanyarwanda muri Afurika bafite abacamanza abantu bize droit abantu kandi bazi akarere bazi umuco bagobye gufasha uriya mugabo cyangwa se iriya leta kugira ngo yivaneho ibyo ntazi. Urakoze.